Wafumbire we mborera, kuki urarinda umwata? Nari nigira ihariya kwawe kugira ngo bigende gute? Wabuze aho unyuze ubwo buguru bwawe. Ubwo se ari ibyo bikweto wajya wabikuye mu kingarane bireba i Uganda, nanjye kobotse nkuye ku nzu bingana gutya, ninde ababaye? Ariko barabivuze ngo uburebure ntabwo niko. Urarebye ubona izi nkweto zanjye zihuye n'izo zawe wataye mu kimoteri hariya, wafumbire. Sha, ndakubwiye n'izina ry'Imana, ari kugira izo nkweto nakambara ibishara nkagenda. Ese wakigurya imba ari ibishoro, iyo ubinyuze ahandi ukareka kubinyuza imbere wa nyana y'imbwa? Ariko mwana, wajya ureka kudutera umwaka, ukareka kutwereka ibyo binazi ngo ni inkweto. Wajya ugabanya umujinya nk'uwa Goriyati ari kurwana na Dawudi. Reka sha, ibyo ni iby'inyirisitu. Njye ntabwo ndi nyirisitu danje. Isuku inyirisitu bayimenyera bakayivogera wa kintu. Njye ntabwo nakwemerera di. Ni wowe njya mbona uzinduka mu gitondo cya kare kare ukajya kwicara mu ntebe z'imbere, naho ubundi ntabwo uri umukirisitu, ahubwo birantangaje. Umva ji, tega mbikubwire, imba utari unabizi neza: ujye usenga unakora. Iyo usenze uvogera ibyo gusenga gusa, barakuvogera sha, buriya nagucangamisha. Reka nkwihorere, kagenda nicare hariya, ahubwo ndabona wowe usinzi ukuntu umeze. Reka reka, njye ntabwo nabyemera njye. Uzi impamvu wabonaga se nza nirukanka ugatuma nkugoma? Mwana, nari ndi gutekereza ku bya viye. Mwana, hari ukuntu ari kwitwara, ariko nanjye namwigiye umushinga wa kintu. Gute? Uzi jyewe, uzi ko sigaye mutegeka wa kintu? Ushige. Ndamutegeka. Iyo ngiye kujya ngeze muri salo, nurabiriya ntebe ikunda kuba iteretse hariya impande y'umuryango, niyo nkunda kwicaraho, niyo yakundagaho kwicara. Nayo musanze mpita ati: "Vite, va kuri iyo ntebe, ubu yabaye iyanjye." Ubu ngubu sigaye mutuba amazi mu cyumba, niba ari ibiryo akanyarurira, ikintu cyose icyo ari cyo cyose. Inifomu njyana ku ishuri arazifura vuba vuba yirukanka, kuko ashobora gutinda nkamucira igiti. Ah, tuza sha, wowe ntabwo wabigeza nk'aho ugengeza. Icya mbere agura ikote, nijya ubanza kuryambara, inkweto ndi number one, amasogisi nyakubita make yazana, buri kimwe cyose, amavuta nijya uyatera ikufa, amafaranga imba agiye mu isoko nitamubaza ati: "Wasaguye anga?" Akayandasa. None wowe ngo ni utwo ngutwo, ngo kumesa inifomu, ninde se utazimesa? Reka nkubwire n'ibindi. Naguhisha ibikomeye ngira ngo wowe nta na kimwe ufite. Kera uraba ejo bundi kwampaye 2000 ngo njye ku isoko, naje ndamubwira ngo nataye kandi nta nubwo bikureba, ahita aceceka. Ubu ndayabitse ku mufuka, ubundi kugenda nkigurira agatabi, nkigurira, umva, inzoga yadutse za zindi ziryoha nyine. Ntabwo njya niteza bwa fokini fokini bw'ubusukari, nigira muri za zindi nyine nawe ziri hejuru urazumva. Sha mani muvandike, aho ndi umukirisitu tu. Impamvu ndi umukirisitu, itabi sindeba, cyakora uburaya ndabukora da, ndabunyinyira. Yewe, abantu bari muri uyu mudugudu mwese muhishe abana banyu, kuko hano ndabona rwose haje icyorezo. Si icyorezo cy'indwara kiza mu maraso, ahubwo ni icyorezo cy'umuntu n'impinja se. Mbese mwana, nawe ubyumva ute? Mbyumva mani, uburyo aza nyireshyeshya ngo ni uko ari vi, jyewe umunsi umwe nzamubyatiraza capati, noneho nitamuhekenya bwumbati. Ya baba we, jyewe none nzamubwataraza mubeba mutere tokaratake wo mu bicu hejuru, mpite mukubita icyo bise mbushi umushu, nkaho ndi Petero ateye ya mbeba yari ikuye akamashu. Urabona akamashu ka kandi batega mu nzu, yari akuye imbeba ku kamashu, akuraho akantu k'akanyobwa. Jye nzamutera tokara, nzamuniga umunsi umwe ku buryo bazahita bambara mu gitabo cy'abandi cy'abakina za jetiri zirubona za nuze kabisa ziraza. Njye papa ndamwubaha papa. Reka nabumvirije, kanze mumbwire neza. Ngomba kuzajya mbacira ibiti. Ibyo ni ibiki muhoze muganira ngo harya ngo wowe ushaka uzankata sha, eh? Umva. Wowe ungana nk'agasunguru nawe, noneho imisatsi wayigize iy'ibirara, ariko uwo mushatsi ndaza kujyayo barawumaraho. Hariya ngo ibyo mwigize ngo uri umusitari, uri umusitari si ibiki? Reba inkweto uba wambaye, umuntu w'umusore, dore isogisi wagira ngo ni rya sogisi abakecuru babikamo amafaranga. Ibyo wigize ni ibiki? Reka nkubwire mana, ariko dufite Harya ngo ushaka kuzankata, vayo umwate hano, vayo dukuremo baduhe ikibuga. Ntabwo ndatinya ngo uri umwana wawe. Papa, tega nkwisobanureho. Wisobanura ibiki? Wisobanura ibiki? Byo nabumvirije rega mwahere kare. Si ubundi ninde aba yabibatumye, eh? Musigaye mungambanira. Tega nkwisobanure. Nkurihirira, eh? Tega nkwisobanure. Ushaka urugo rwawe, ushaka urugo rwawe, niyo mpamvu nawe ntabwo ndeba ngo ungana gutya. Urashaka urugo rwawe amaherezo. Ariko papa ni umusitari. Umusitari gute wacana? Nta impamvu nabona ko nagukubita ikibazo. Nogeye karyungurira, urasobanura. Karyongore karya amabyi cyanara, uratinyuka ukavuga ngo uzankata, ngo uzankorogera mu bitaka, wowe ungana gutyo wanuzeho. Nta kuntu Ufite imyaka, ku myaka yawe 10 urashaka kurwana nanjye? Eh, n'uyu wenyine, n'uyu wenyine. We nawe nakumvishije we. Ariko vi hano afite urudesa najya Wenda ashaka kukuzanira kuzagukubitamo agasigara. nk'ince sha. Cyane unyegeyeho gake nabanza nkagukubita. Nahita mpinduka inkoko. Nahita nkumara umwuka wakinuze. Ariko papa, uvugisha ukuri, wajya ureka kudufata nk'abana ubona tudakuze? Uragakurire muri toilette. Yaba mukuze muba mwaragiye gushaka urugo rwanyu. Hano mu rugo rwanjye nta jambo mufite. Ariko papa, twe tubona udupfuye aribwo wakishima. Yaba nabonaga ubanyicira, nako sorry, yaba nabonaga ubanderera. Ariko nyuma y'ibyo ngibyo mugomba gushaka urugo rwanyu. Ariko papa, njye na basaza banjye bobo ntuzatwicisha agahinda. Kizakwica n'iziriya nsoresore zirirwa zigukorakora ku mabere zitaragukoye. Ubundi ubona twata tujyayo nimbe na za mayibobo ziba zaramenyereye kuri mu mihanda, twe tugiye si byanatubera. Leta y'u Rwanda yarabikemuye. Se ghetto z'abasore mwebwe z'ibirara ntabwo muzi aho ziri. Ibiraro ni ghetto, iki ni ghetto, ibimodoka byapfuye ni ghetto. Mushake kuva kuba uyu munsi nari bubabone muwo nzira mu nzu. Ibindi mwareba aho mujya, mwajya he, ni akazi kanyu. Izi nzara zanjye zisigaye ari ndende, ndaje nzica ariko. No, God, please, no, kabisa. Unereye hasi ingofero, unama uyitore. Ntabwo nshaka yuko ukoresha amaboko, koresha umunwa uyizamure uyimereze. Koresha umunwa, nturenga aho ngaho ndagukubita. Tora kame we haraka we, zarigisha igisirikare ngeze hera. Wala ryari rye nayo nakura. Yambike, yambike viye, yambike viye, yambike, yambike viye. Mujye mumenya yuko tuba dukwiye icyubahiro. Kubyara byarangoye sha, ntukinyoze. Harya ntabwo nabikora wala. Ngo ntabwo wowe umaze kwigira ninja, ngo ntabwo wabikora. Ariko maze igihe nifotoza ntagafoto. Ambika so se, ambika so we. Gira vuba ubifitemo umutima sha. Impamvu iri kubitera. Uranshinye wowe, urasuna, urasuna se. Ngomba kurya agafoto uyu munsi. Ariko papa, uri kubona nananiwe? Njyewe ndi kumva nananiwe, papa. Urananiwe? Nananiwe nyine. Kurya amasaha 3, amasegonda nkwicayeho niyo unaniwe. Amasaha 2 urya niyo ndamara igihe nkwicayeho. None nzaza nicyo segonda rimwe. Birakureba, nushaka uzajya usiga igice cy'isegonda. Shama no mu biraro nanjye ntarara wala. Ntundangije, ntundangije, nandangije mubibona, nandangije, nandangije. Mwajya mu biraro, mwajya he ko musize mwishe so, nimumuhambe ubwo nazanukira ku gasozi.